Numuhango wabanjirijwe n'urugendo rwahereye ku ngoro y'Inteko Ishinga Amategeko y'u Rwanda berekeza kuri Stade Amahoro mu rwego rwo kuzirikana ubutwari bw'abemeye kwitangira igihugu. Ibikorwa bitandukanye byo guteza imbere igihugu birimo n'ibyo gufasha abamugariye ku rugamba ni bimwe mu byaranze uku kwezi kwahariwe gukunda igihugu. Bamwe mu bitabiriye uyu muhango bemeza ko ukwezi kwahariwe ibikorwa byo gukunda igihugu mu mujyi wa Kigali bibibutsa ubutwari bw'abemeye kwitangira igihugu ndetse no kubigeraho kugira ngo babashe gutera ikirenge mu cyabo. Mu bantu bakuze n'abasaza n'abakecuru n'abantu babyiruka bakarebye intambwe igihugu cyacu kigezemo, bamara kukireba bakareba babanjirije nuko tugenda twiyegeranya dukura, numva byaba ari ishema ryiza igihugu cyacu cy'u Rwanda. Naguma nyine nkitanga kugira ngo ngume nyine gufasha igihugu cyacu kandi ngume ngikunde kugira ngo atazagira n'ikindi kintu kigaruka kugihungabanya. Bigaragaza yuko kugira ngo igihugu kigire amahoro harimo abitanze kugira ngo icyo gihugu kibe gifite umutekano dufite ubu ngubu. Nta mpamvu yo kugira ngo igikorwa cy'ukuntu mu gihugu njyewe nk'umunyarwanda abandi bagenzi banjye bajye kubyitabira nego njyewe nsigare. Runyibutsa njyewe Perezida Paul Kagame kuko hari aho yankuye, hari n'aho ngeze. Kuba ndi muri uyu muhanda ntagaruka nabuze icyo nkora, ahubwo gusa ubu niwe nibuka nta nubwo ari ugukunda igihugu gusa nkunda n'umuyobozi wacyo. Umuyobozi wungirije w'umujyi wa Kigali ushinzwe ubukungu n'iterambere Busabizwa Parufe akangurira urubyiruko kugira umuco wo gukunda igihugu barushaho kugaragaza uruhare rwabo mu bikorwa bigamije kugiteza imbere. Icyo tubasaba abantu gukomeza nyine kwitabira gahunda za leta, gahunda zose dufite mu gihugu cyacu zose zigamije guteza imbere igihugu, bagashyiramo imbaraga zabo zose kugira ngo biteze imbere na wa muco wo kwigira no kwishakamo ibisubizo muri byose dufite no kwirinda uwahungabanya igihugu cyacu ndetse n'ibyo tumaze kugeraho byiza tukabibungabunga kugira ngo turushye guteza imbere igihugu cyacu. Ukwezi kwari ibikorwa byo gukunda igihugu ni gahunda yateguwe n'umujyi wa Kigali ku bufatanye n'inama y'igihugu y'abagore n'ihuriro ry'urubyiruko muri uyu mujyi. Boniface Sibomuremyi, Televiziyo y'u Rwanda i Kigali.